nuko tugatangiye sinabaye dunia mukishima dore ngiyi tutangiranye hano. Mambo bite? Ati ni sawa bite wowe? Ati nanjye meze neza. Hapo. Ati kucyuri wenyine ahangaha. Ati naendi kujya mu rugo. Unaweza ingia kwenye gari nikakupeleka. Ati ariko wakinjiye mu modoka nkagutwara nyine nkakugeza imbere. Ishafika. Ati hoya nahageze. Mu rugo ni hano hafi. Ndajisi mwenye fahari sana wakipa. Kenza gahungu hano kari gutera imito. Ano. Kabla siku nyingine. Kwa sasa nimeshafika. Ati byibuze uzampara ifite undi munsi. Ati uno munsi nahageze. Naweza pata namba zako. Ati se wambaye nimero yawe. Amuca amazi. Agahungu hano kari mu modoka karumva yuko nyine tu ibyako kabisoje byose. None mukobwa gaciye amazi. Aya tugaruka hano mugenzi. Aha niho gatuye mugenzi, kaba mu nzu nziza imwe ibipangu byifungura bikanifunga. Muri ko nari umuntu usugisunika. Ya kaza hano. Genzi uko kaje hano asana sanga abasongarere hano. Habari zenu jamani. Ati mumeze mute mwabantu? Naona kumekucha sasa. Ati turabona none ahubwo tukubonye sha buhise buca kabisa. Mishemishe ndo zinaanza. Ati none akazi tugiye kugatangira kuko tukubonye. Bwana pilika. Abahungu hano babazi guceza bakire. Pigana najua sio. Ati yego mwana nyine nanjye nibwo ngiye mu kazi nyine ndimo ndahangana n'iri zuba. Najua tena. Sisi tupo hapa. Ati natwe turaho turicaye nyine ntacyo turi gukora. Hatuna mbele wala nyuma. Ati nta mbere n'inyuma dufite. Basi unajua tena ng'ombe wa maskini ya zai. Ati ntubizi yuko nyine mu busanzwe inka y'umukenesha ntigi byara kabisa kukubera yuko nyine tu aba yicaye ari yategereje ari yareberaho nyine tu. Nyine umukira ahita yumva icyo umuntu ushatse kuvuga. Basi ati sawa nyine reka acha niwape hizi mgawane akira utuduhumbi 20 nyine mugabane buri wese afate 10 aratora buri wese ajya mushenzi uri kujya gufata iki? Mimi neema ni kuombea dua tu. Ati reka nkusengere bosi wanjye. Baba shukrani sana. Ati bosi nukuri urakoze kuhamia wewe kwenye mtaa wetu. Ati kuvigiye wimukiye hani wacu. Tunahisi kama shirika la misaada limehamia mtaa. Ati nukuri tuba twumva ari nkaho ari Feruje yimukiye hani wacu. Atafika mbali sana kijana. Ati uyu mukire nukuri azagera kure cyane. Kwenye maisha magumu sana. Ati ndabizi nanjye naciye mu buzima bukomeye cyane. Kiasi cha kwamba nilikuwa nakosa hata hiyo milo 3. Ati ku buryo nibyo bihumbi 5 ntabigeragezaga cyangwa se ntabibonaga ku munsi. Sasa vipi leo kama namuona mtu anakosa milo 3 na ati rero iyo mbonye umuntu uburi igihumbi cyangwa 500 ku munsi na nina uwezo kumsaidia, nanjye ngomba kumufasha kubera ko mfite ubwo bubasha bwo kumufasha. Kwa nini simsaidie? Ati niye mpamvu yatuma ntamufasha. Reset cash tajiri. Wewe ndio tajiri wa mtaa sasa. Ati ni wewe boss, ubundi ni wewe uriho. Baba. Kwani asipewe udiwani? Ati ubundi boss ni agira ikikuvuga uzatubwire ni agira ikigukora. Ai bwana. Ati reka ngiye nigendere. Uko yakagiye sana ukijana. Ati uyu mushenzi aribona gute? Ni nani alomwambia kwamba sisi tuna shida na pesa za? Ati uyu mushenzi ninde wamubwiye ko twebwe dufite ikibazo cy'amafaranga ye? Anajiona yeye shirika la misaada. Ataribona Croix Rouge cyane. Ada. Mushenzi. Sasa ariko uyu bundi reka nkubwire mwana. Dawa yake ipo jikoni. Ati umuti wiwe tugiye kuwuvuguta. Tutamkomesha. Tumuvugutira umuti.
Enza abantu ntibanyurwa. Niyo wafasha abantu kajana. Ntibabura icyo bakunengaho. Kweli mimi nahitaji kununua kiwanja. Ati nukuri ngewe nukuri nshaka kugura ikibanza hano. Sihitaji kununua kiwanja mwisho wa siku ikaja kutokea migogoro. Ati ariko sinshaka kugira ngo nze kugura ikibanza hano ubundi ejo nejo bundi numve ngo gifite imanza. Ya huku na huku. Hizo mambo mimi sitaki. Ati icyo kibanza sinkishaka, ngiye nshaka ikibanza kidafite imanza. Nino eneo natoa mjengo wa maana nimetulia. Ati rero ngiye nshaka ikibanza mu byukuri nzakigura kugira ngo ejo nejo bundi nze nubaka inzu yanjye nziza hano. Salama. Ati cyo nakubwira boss wacu aha hantu hameze neza ko abakomisiyoneri ntimubazi se. Akwizeza ibintu byose. Kweli. Na ubundi ugasanga UPI yakugurishije si yawe. Ule mnazi ule. Aturi ku murabibonye? Na watu vigogo kabisa walikuwa. Ati hano uretse no kuvuga ngo hafite imanza. Abantu bari bafite imanza ni harahirya. Hari ureba hari makadami. Nalitaka ile eneo. Lakini wewe umepata kama bahati. Atugize imana rero wa mugabo we. Kweli. Na ukubwa wake kama nilivyokuelekeza. Ati rero uburyo hangana ni ukuva hano turi kuanzia kule mpaka kule kwenye ule mnazi. Ukagera hariya kuri iriya makadami. Ubonye ikintu giceho umugabo arakibonye. Yebwe nanjye ndakibonye. Mapana yake umeona ule mwembe ule kule. Aturi kubona uriya mwembe hariya. Hao ndio mapana yake kutoka pale. Ati bura nibwo buso bwaho. Ili eneo lilikuwa linatakiwa na watu wengi. Ati nukuri hano hantu giza amahirwe ubundi hashakagwa n'abantu benshi. Ubonye wa mukobwa? Dore wa mukobwa. Ati mwe muretse. Muko. Ni wewe. Ni wowe. Sisi nakufananisha. Ati nangize ngo ndakwitiranyisha. Mbona unanifuatilia hali yako? Kuri kunkurikira mu gihe nakwatsa nimero ukayinyima wa mukobwa we. Kati ya mimi na wewe nani anamfuatilia? Atesa ari nge nawe ninde uri gukurikira gukurikira undi? Ndio umeniona ukanifuata. Ati wewe ni wowe umbonye ubundi uza kundeba hano. Mimi sidhani kama kuna ubaya kumfuatilia mtoto mzuri kama. Atariko nge gitangira gutera injuga. Atariko nge nta kibazo mbibonamo. Mukuye niba mbonye umukobwa mwiza nkawe nkamukurikira. Kiukweli tangu jana. Ati nkubwije ukuri wa mukobwa guherejo. Haunitoki akilini mwangu. Ntago uramba mu bitekerezo. Mbona nilisi kama ndoto. Ati nukuri narindi kumva wenda niba nararose nkakurota. Yuko. Ati ariko gufusa nkubonye menye yuko ko kuri uri umuntu wa nyawe. Uko nikuja mara moja kwa shangazi yangu. Ati hano ntago ari iwacu mu busanzwe. Naje kwa nyogo kwa shangazi harya ni iki mu Kinyarwanda gitomoye nyine shangazi turabikoresha. Kwa masenge. Maana ndo mitaa naishi. Ati hano ni hatuye. Natumai leo utanipatia namba yako. Ati byibuze no munsi hari uri buze kumpa nimero yawe. Gikurayo telefone. Yandikamo nimero. Achi. Wow. Baadaye. Ati sawa tubonane. Aragenda. Nacyo kiraha. Kiriye beti. Samani ni kidogo. Ndio boss. Nilienda kujoy. Ati kunyara kwihagarika. Wangu. Na labda nikuibie siri boss. Ati reka nkwibiri banga boss wanje rero. Unajua hili eneo hili Ati uri kubona hano nuko twabasize. Za kujitokeza leo. Tugaruka hano mu nama y'akagari y'umurenge y'umudugudu. Kile ambacho tutakachokuwa tumekiazimia hapa. Ati byo twavuganye hano.
itakuwa ni vizuri kwamba mwende mkawafikishia wale ambao hawajaje. Ati cyangwa se ibyo turi buvugire hano mwa bantu mwe, nkeka yuko ari ngombwa cyangwa se byaba byiza muvuye hano mukagenda mukabwira n'abatabashije kugera hano. Sisi kama viongozi wa kitongoji hichi tumekaa. Ati rero nkatwe bayobozi b'umudugudu twicaye hasi turatekereza na kujadiliana. Ati turaganira twese hamwe. Tumegundua kuna baadhi ya maeneo yamekuwa kiharibika, hususani ni wananchi nyinyi. Ati twabonye yuko hari ahantu ibintu bitagenda neza kandi namwe murabizi batura Rwanda mmekuwa mkichimba mashimo kwa ajili ya kuhifadhi taka. Ati uburyo bitari bigenda neza, ati hari uburyo mwari murimo murajugunya amatakataka cyangwa se imyanda puberi, none twicaye hasi turatekereza. Sisi kama viongozi hatuwezi kukubali kuona ile jambo linaendelea kutokea. Ibyo rero byo kwirwa mujugunya takataka ntago tubikeneye kabisa. Sasa kitu pekee ambacho tumeadhimia, ati ikintu twatekereje, inatakiwa kila nyumba ichange shilingi 5,000. Ati buri nzu yose igomba gushaka 5,000 ili tutafute gari la taka. Ati kugira ngo dushake imodoka ya takataka cyangwa se y'ikimoteri izagitwara imyanda yacu, aho kugira ngo mujye mwirwa mucukura ngo muracukura ibimoteri. Kila mwisho wa mwezi leo linazipitia na kwenda kuziweka sehemu husika. Ati nyuma y'ukwezi izagica ngaha itwara ikimoteri cyanyu, aho kugira ngo rero mujye mucukura imyanda muyitare. Mwenyekiti, samahani. Ati mudugudu we unyihanganire. Hivi wakati unalifikiria hili swala ulikuwa umetumia kitu gani? Atese mugihe ati mugihe mwatekerezaga kuri icyo gitekerezo mwari mwanyweye iki? Hujatumia kilevi wewe? Ati nta nzoga mwari mwanyweye? Yaani mmeshindwa kutafuta njia mbadala. Atese mwananiwe gushaka inzira ya nyayo cyangwa inzira ihamye ya kuzuia ili swala la uchimbaji wa mashimo ya takataka. Ati yo kugira ngo nyine tureke gucukura ibimoteri. Mwenyekiti, ati mudugudu we wakati unalifikiria hili swala ulitufikiria na sisi wa hali ya chini. Atese mugihe mwatekerezaga ibyo byo gutanga 5,000 mwadutekerejeho twebwe batishoboye. Mimi sina hela. Ati nje nta mafaranga mfite wa mudugudu we. Mfupi siwezi kutoa. Yani ati ntayo, muri make ntayo nshobora gutanga ibyo 5 mwavuze. Siwezi. Sinyatanga. Bakoma amashyi bose. Genzi murabizi mu baturage ibintu bijyanye n'amafaranga. Nini? Labda mimi nichangie hapo. Wa mukire wacu. Ati rero mugenzi, wenda ibyo umuyobozi w'umudugudu avuze wenda nyengira icyo mbunganira. Wazo la mwenyekiti ni wazo zuri kiukweli. Ati ibintu yavuze ni byiza cyane. Kwa sababu ya kuweza kudhibiti takataka. Ati kubera yuko kugira ngo iyo myanda yanyu cyangwa si ibyo bimoteri byanyu na mmonyoko wa ardhi. Lakini raia hawana pesa. Na ndio maana kunatokea na sitofahamu hii. Ati nta mafaranga yego mufite, ariko niyo mpamvu rero mwenyekiti cyangwa se umuyobozi w'umudugudu batekereje kuri icyo kintu. Ati rero kugira ngo hatabaho ibintu bya nyuma. Sasa kwa kusaidia ni kwamba ati ngewe icyo nabafasha rero muri make, mimi nitamlipia kila mmoja. Ati ngewe buri wese uri aha ngaha nzamutangira ayo mafaranga 5,000 na mwisho wa mwezi mwenyekiti utakuwa unakuja kuzichukua. Ati rero mudugudu buri nyuma y'ukwezi ko kuzajya gushira uzajya utora amafaranga yawe. Pesa nyumbani kwangu. Uzajya uzi wanjye utora amafaranga umusanzu w'aba bantu. Bakoma amashyi. Ningeona nikupatie kabisa pesa za mwezi huu. Ati rero nkuko wabivuze ko tuzatangira uku kwezi, reka rero nkuhe ayuku kwezi. Ayakurayo. Jamani, acha mimi nikaendelee na majukumu yangu ya kila siku. Ati rero reka ngenje mu kazi kuko nta mukiri ubundi ntago tujya dukunda kwicara hasi dupfa ubusa twareza amaboko. Ati bosi nukuri ni wowe kabisa. Kabisa.
tugarukana kumbe cya kigabo wa kagahungu na wa mukobwa numwe muri ba bagore bavuze ngo ntibazatanga amafaranga ya takataka cyangwa se y'ikimoteri nabarozi Mchawi anaua huku analia. Wongo. Anaua huku analia. Wongo. Mchawi anaua huku analia. muretse Tani kwetu kuna kijana. ati mu mudugudu wacu hari agahungu kamwe Anajifanya shirika la misaada. ati yigira ku Croix Rouge cyangwa atangaga imisa ngatanga ngo ubufasha ku bantu batishoboye. Kuna mtu asimfahamu hapa. Ati kandi nta muntu utamuzi. Sasa basi. Ati rero nataka tumkomeshe. Ati ndashaka ngo tumwigishe isomo. Tumuhisomo? Na mkuu. Ati ye mukobwa we. Bamwita Saramashi nyine tu. Ni mukobwa. Nilikupa kazi. Ati naguhaye akazi. Mpaka sasa sioni majibu. Ati na nubu sindabona icyo uri gukora kuri ako kazi naguhaye. Mkuu, nipo bado nalifanyia kazi jambo Ata kazi wampaye na nubu ndacyari kubikurikirana boss. lako. Maana kama unavyonijua, Ati ngira ngo uranzi yuko ntajya nkerereza akazi kawe. sijawahi kukuangusha katika jambo lolote. Ati nta munsi numwe nigeze nkutenguha. Kwa hiyo na imani nitalifanikisha. Ati rero ntugire ubwoba nge ndabikora. Mkuu, Yewe boss. maleo imeniuma sana pale kwenye kikao. Ati nkuno munsi byambabaje. Yeye mtu wa kutoa Umushenza aravuga ngo aradusaidira sha. au anajimwaya. Nimemwangalia. Ati namurebye ukuntu yigira ngo niwe mukire. Vitu mkuu tumwa. Ugomba kudufasha ngo mubiki. Baraseka. Barabura. Nakazanye. Bakise Big Boss. Iyi ni episode ya mbere. Ariko uziko kuva yatangira ntigeze mbivuga we. Karibu. Tugaruka hano kuri wa mukire wacu. Habari yako ndugu yangu? Ati mumeze mute boss? Meze neza. Nifahamu, lakini mimi jirani yako tu. Ati ndabizi nge nawe ntutuziranye, ariko nge ndo umuturanyi wawe ntuye hano hepfo. Nina shida. Ati mfite ikibazo. Ndiyo. Mke wangu anaumwa sana. Ati umugore wanjye afite ikibazo. Fanya upasuaji. Aya ejo bundi mu gihe yarari atafite ikibazo kimusaba gukorerwa operation. Nakwenda kuomba msaada. Wanaelekeza mje kwako. Ati buri hose ndi kujya gusaba ubufasha mugenzi bari kumbwa ngo nzi wawe. Kama kesi gani? Ati si ikibazo afite gishaka amafaranga ngahe. Ati byibuze 300. Na ulikuwa na mpango kukopa kisha urejeshe, si ndio? Ate se washakaga kwikopesha ngo uzayagarure cyangwa washakaga ubufasha nyine? Na kama uniamini basi, mimi niko tayari kuweka dhamana hata nyumba yangu. Ati ngewe ubufasha nashaka kwikopesha kugira ngo nzayagarure. Ati niba utananyizeye mugenzi nagira ngo unkopeshe ubundi utwara inzu yanjye. Nashukuru sana, utakomenisaidia sana. Ati ngenda yaguha kandi ntuzayagarura. Genzo umuhungu afasha abantu ko yakaje hano mu nzu aze gufata amafaranga. Utamani kuwa matajiri, wakiamini kwamba matajiri tunapitia maisha mazuri sana. Ndagira ngo wumve. Watu wengi utamani kuwa matajiri. Ati abantu benshi bifuza kuba bakire, wakiamini kwamba matajiri tunapitia maisha ati bumva yuko twebwe abakire tubaho mu buzima bwiza cyane. mazuri sana, kitu ambacho si kweli. Ati kintu mugenzi baba batekereza baribeshya. Hawajui maumivu tunayoyapata. Ati ntago baza cyangwa se ntago bazi amateso cyangwa se amateso ariko ntimuzi umuntu avuze ngo ndatese kangwa iki nyine ntago bazi ibibazo ducamo kutokana na huo utajiri. Ati bigendanye n'ubwo bukire bwacu. Araza yicara ahangaha
kandi bamwatsa amafaranga none araje yiyicarira ahangaha agira gutya avuga amagambo inkuba zirakubita inkuba zirakubita igifuka cy'amafaranga kiraza igifuka cy'amafaranga yuzuye amadolari n'ibiki n'amatanzania n'amanyarwanda n'amagande amagande amanyarwanda amatanzania n'amarundi cy'amasaraka akuramo duke amuzanira. Nashukuru sana. Ati ndashimye. Sijui hata niseme nini ili uweze kuona najisikia umenisaidia. Ati nukuri sinzi uko nabivuga kugira ngo umve ko nkushimiye nukuri. Nuko kagenze ya episode yacu ya mbere ngira mbabwire ngo episode ya kabiri yacu ntizabacike. Bakise Big Boss. Aya.